Mwalimu Albert TV official. Ano tubashe kudepansa garuka muri bande ya Kiramagatatu. I'm not going to be able to do it. I'm going to go to Paris.
moto yarigiye nawe rerekera gukamera ubanze umfashe umuhanda gukamera sage ndatwaye ufite perimi nuhita nugira icyo uhitanura dekarara nibereye iriya sinkene nta nubwo namfite umwanya wo kubireba mfite si perimi ahubwo ikibazo n'imodoka yacu ije ikeneye gukora andi masafari nagiye mu majyaruguru nta n'isukari mwana ngo nagire mukecuru ushobora ntabwo isukari ntibayigura no kuri butike mwumvira iyo ni imitwe rwose watwaye imodoka utogaga cyangwa umpakanyenga nyigukabukirire imyaka imaze yitwara nakwishe imyaka ze ntabwo ndashaje ngaho ruhamokane kora ku gafero cunga niba nta zari dore twemeye kudepansa tugenda wegera ku murongo karo niba ntazi uramanuye ikinyotere garuke burya ihute rero ihute gabanya vuba cyangwa ihute gabanya kudafata icyemezo ntabwo ikibazo vitesi binashyiraho umurongo ntivaho inka basi ni muri kabiri niba wari uri kane nk'ariya n'urugero ushaka kudepansa ntaganuke wari guhita usubira gatatu urumva weya wiva ngo ni idepansa niba vitesi wari urimo sipide imeze nka etihuta urumva wari gusa nk'umeze nk'upangura ikihuta nako ndakamenye rega biturimo babyita egisperiyanse ndihuse nkabona simba shyiramo gatanu hano nakwita nkabona sindi kuva aho ndi wirenga umurongo kandi amasafa afanda nk'iri ukarenga umurongo hirya ukawukozamo burya nabwo yashatse arakomeza ariko tugenda ubu kuko aho tugiye gukatirwa ngo twazaga gabanyaho gacyo hanyuma yikurikira hahandi ko hari ipari hano ahangaha sinzi ukuntu bahita ariko ipari ho ndahazi ku gaferi kora ku gaferi gaferi cyangwa ubonye umuriro mbese iyo bavuze kugabanya yihutaga ni iki kigabanya kitari agaferi nyine urimo uragendana imodoka yihuta si byo haterera ukava ku muriro ucika intege hano imeze nk'iporomoka urumva wayigabanya udakoze kuri feri tutabeshyaga nyine wawugabanya uti nkuba hadukeneye feri nyirangarama tureba iriya santere bayitwa mu kinini ku nyange hari amashuri yo ku nyange y'abakobwa hakuno kuri kaburimbo hakurya mu gasantere yitwa mu kinini uyu ni umurenge wa mbogo akarere ka rulindo niba tuhageze nijoro twaje ku manywa kujyana n'umunyeshuri umunyeshuri ufite kategori eshatu ngo namwe mutesha agaciro umuntu ufite kategori eshatu ntabwo ari umunyeshuri ubona amafaranga ya egisipiranse y'imodoka nzayabona amaze kubona akazi ka efu nzajya nayikodesha nk'igisenyi ahantu y'imirarane efu se efu niyo nzahera mbona gutekinika bikarya bizarya mwana ntabwo birenze kwa mwana bitari guhera saa kumi n'ebyiri imodoka ziba zicanye amatara ni akaraza
Yes, Nyirangarama kujya hirya mu muhanda shyiramo iya mbere twagiye gahoro gahoro nuko kora mbere ya jaga agera kiramo kabiri ongera wagati kiramo kabiri tugiye guparika nasi ubu tugiye guparika he hano reba wigejejemo Arupere yageze kuri Nyirangarama kabisa. Kayete sinantembereza rwose iwanyu kuri Nyirangarama. Uyu murwanyu ndabona ubushyushyekeje. Eh ushyushye se abantu bavuga. Mwarimu umustari wo kuri Nyirangarama akora Sina Gerard Driving School. Umusaza aba yadusuye natwe kabisa. Rwose. Biriya bigaragara nabi. Gusa nishimiye kugera iwanyu sana kabisa turakwakira neza cyane niyo mpamvu mutarwana akuyeho kategori iwacu muri Nyarugenge DJ twagusera hano kuri Nyirangarama iwanyu ubungubu turi muri metirize nyine nk'ibisanzwe ariko turabona umeze neza mu by'ukuri hano hantu si neza nandi mu kazi ariko nandi ku Ese ubu buri buzamuka hejuru icyoronge oya niriraga hano hano kuri Nyirangarama ni mu rugo ni mu rugo reka tugumye dutembere turebe ibyiza bya hano kuri Nyirangarama mwarimu Rubere akaba yansuye hano kuri Nyirangarama yego yego dore ni imodoka yampaye kuri iyo ngiyo ni rwose ni uruca abana ni yose tayari ubu turacuritse mu makorosi ya Shyorongi waya harya ubwo ubu bavuga Shyorongi cyangwa bavuga Kanyi abantu bazi aya makorosi nk'aya Shyorongi turagiramo neza nyene wane epfyo rega ntabwo ari Shyorongi ni muri bwimba ubwo ariko hakaba muri Kanyi ariko abantu babazi ko bwa ari Shyorongi ariko tayari twayinje byose baguteye ikinyotera ikibumoso nka kuriya bakubwiye mushaka ugende we ngawe nyumvira ndabajije ntabwo ngiye we ya gikoresha na logike ngo ushaka ugende bateye ikibumoso iyo ateye ikiburyo nibwo abaguhaye inzira hano bakubuje kudepansa rwose buriya kwikamya ikinyotera kirubaho cyane kuko nk'ikamyo ni ndende urugero niba ushaka kuyidepansa urumva niba ushaka kuyidepansa niwe ubureba imbere cyane urumva urategereza akaguha inzira egera hano nk'ubu arimo araduha inzira ariko ntabwo ari ngombwa reka twigendere gakeya ntiyemewe nta kihutirwa abarimo baradepansa ahantu hatemewe ariko twe turarwana n'iki aha rero ubu buriya ngo yari yaduhaye inzira nubwo hatari hemewe sibyo
hanyuma bagenda baragenda barabati noneho ese wari umwana mwiza kugenda afasha abantu yankubiye oya nutwara nawe kamyo ni ukuzajya byita nta kamyo nteganya gutwara mu izina rya Yesu ikamyo na moto ntazo nshaka shwi eh akabuga ntibatembe nzashaka diwani na se ariko byarukurana bya yeye wapi nese se wabonye se ninde wayikore ndeka sha umva ne wayimpera ubu ntago najya mu mbasa nkagenda mara ibyumwe bintu aryamye Ndebe ibintu byose bashushanyije kugira ngo babanyonzi badafata ariko se babura gufata. Ese kuki ubundi yapfuye kandi barabyanditseho n'undi bagufunga. Siko bagufunga mwana ngo ibireba nkaho uhora ureba naho inyuma usero turubizera hagati rahanye. Nubwo. Nyuma mbona babarenganyije umwanzi agufuye ubundi warandikiye. Kimari icyo kiri mu itegeko urumva. Ntabwo rwose wagumye kubihanirwa. Kimari icyo kiri mu itegeko. Ubundi hakabaye harebwa ngo byagenze bite niba yayuriye nyine ngomba kontranga imodoka yawe yose da niko bahita basubira neza ko bihisha nkuko akaza kajyamo hagati akaza direkite ahita yinagamo turi kumanuka ishyorongi twibereye muri maitrise twivira mu majyaruguru akayita siryama ne kategoriya rwose abagize akenge ati reka ntware n'amasaha kure ndebe uburyo batwara mu kajoro urimo urubahiriza amategeko wego ubu numara kuba umukobwa nawe uzajya uba udepansa nabi ukaba wishaka ivuta rye ntabwo natinda icyiza ni uko polisi nayo biri maso yepfo hari igihe hari abari umuntu bati iyi kamyo iramanutse ubwo uzi imbere yayo twaca rekora gaferi twihuta hano tubonye ahantu hato ho kuyicoga abanyaho gakeza abanyaho woya hari na sofiya rega aya kora ku gaferi ya sofiya byo ntabyo nari nabonye Tonya notemere kudepansa yakamyo tuyicaho. Sofia yose narayirebye nebushe tugenda. Twimana cy'amakoro se cyorongi rero. Ngayo nguko. Tugira abantu bafite impushya. Baziryamanye ku ikofi ko ntibiba bihagije. Bakeneye metrize rwose. Ukamenyera gutwara mu muhanda nk'uyu. Hano ducane itara rirerire. Yagiye hano. Ishyorongi ikorosa avamwe muri rimwe yinaga muri indi nanone wagira nyasa ni muhangara subiza no kujyana pfiri niko kugenda hano urano wahageranya ni muhanga imuhanga dore ikorosa wa gatarimwe ryo gukamonye gusa nahera bimusa kasa byinshi mu maboko imusambira rukabagase burazarwagwa burahari mu ikorosi rifatika rero iki gihinga harimo nk'amakorosi nk'atatu ntacyo gicumbi hafi na umuhanda nawo urigisha hafi ndi twagomba kuza cyangwa gicumbi rwose ndi hano naho mu gihe runaka nubipanga wazajya akaba arimo gutwara hari akabamo na za mbutiyaje ushaka ni Rwamagana kuko harimo na mbutiyaje za Remera wakabaye igenda hakiri kare guterera ku cya Mitsingi nziremera muri ambutiyaje mu giporoso ndakapfa ni demarage sinzi ko wayifunze unoze nayifungiye mu muhanda yose barakubereye nayo ko sinayifungiye mu muhanda ndakapfugira mu muhanda bigahinduka urasa hari mu gipangu cyane kugira mu muhanda bigahinduka kugera kuko Ritiko nayo irakora irakora nyine aha naho dore badepanze
bana muri cyorange duturutse tubanye imana birashoboka gabanya dupfa ikorosa kayita se kuri usanzwe ya rwose cyane kuri iyo tayi mwagi ntarije nayo kuzajyamo cyangwa iriya group ya kaga iyo tayi izamo gukomeza udushishikariza nta byapfuye muri kujya aka numvaga pemize y'amara imodoka nzayikura numvaga pemi kwijya bivuga hari gutunga imodoka hanyuma se ukabona narayitwaye ajya iwacu hari hari agerana ariko biriya bintu uretse ko ntabyo numva nteganya biriya bintu bavuga ngo bafatana bishyura ngayo ku munsi imodoka baba bafatanye cyabiterwa n'umukoresha wawe bya bindi waba wamusinze yajyaga yigisha harya ku mashuri ajya hejuru ajya yitwa gupatana se yo kwigisha atari ukuyegukana biba bimeze nko kuyikodesha umuvera isa ngayo ku munsi uri ari nk'umuntu ku munsi wa yamana bavera isa ku cyumweru agati cy'umwe wambwiye ngo iriya modoka ngo sama twara ngo niyo wayitwaraga kigisinze nyuma barabipfa eh capa ka nka capa kazi urafesaga ngayo ubundi zira kuri izi modoka zacu bijyaje kura bijya muri turuwasa bijya muri magana ane bijya muri magana atanu bijya muri bitewe ariko muri iyi minsi ubu imodoka iba iri nko muri za magana atatu atatu n'itanu ku kwezi ariko bakayakwaka mbere ubaze gutyo anigiye n'iminsi itatu ntacyo wabona ariko ejo umunyeshuri akazaga ubaze gutyo genda twepeye ikiraro utajyayo ubaze gutyo urumva ubaze gutyo ntabwo amafaranga wazayabona ni kuvuga kugira ngo verisi atatu n'itanu nuko ugeze mu kwezi wa kureba n'itanu yonyine se reka reka ese inywa ibiki imodoka isabwa menshi umunsi waba wakoreye byibuze cumi na bitanu by'inyungu kugira ngo ubonane n'itanu nanjye rwa cumi na bitanu rekora twagiye kurikira uwo murongo hagati kurikira umurongo hagati genda iyo we kora ku gaferimo tunayibonye gera hano dore arimo neza yaraduteje ibibazo akanyaga abamotari rwose sinzi ikintu kizabavuza ku depansa sinyizi ahantu hari umurongo urombereje nk'uyu ahubwo buriya n'abantu baba batega nabo ubwabo ni ikibazo buriya jyewe wagira ngo wansesirana gutya jyewe hari uwo mubwira ati tugende tugende ariko ntabwo atari ashaka kuzaba gukorera andi mafaranga tugabanye rero hano kora ku gaferi nicyo cyihutirwa ni gatatu tugendeye gake tugiye kugera ku kinyoni imodoka buriya yabuze aho biparika ajya hano ari kuva mu muhanda ahubwo urajya hirya dore umuhanda uri depanshije rwose uri depanshije ngo ngo ujye reka reka urabukurikira se ujye buri urabona zirimo zi depanse ibintu bifatika none ko iyi yapfuye se ni ugupfara yapfuye ni ukuba nta tiyangire yashyizeho ni zimwe baba baparikikishije ku murongo nyine ziparitse kuva kinyoni zikabura aho